kubera icyo abantu buri munsi baba ibi ni ibiki papa kubera icyo abantu buri munsi kubera iki buri munsi abantu baba badakora subiza papa ntabwo caceka wowe ntuzi n'ibibazo bituma ningo gumana n'ubuzima ngaho nyine cisha bukeya wowe wowe nyine wishe komeza nyine ko arahangayitse nta gahinda nabonye ibyo byose ni ukubera mama wawe nakotoye ngiye cyane ntabwo nakubwiye guhaguruka nakubwiye ngo uzamuke ndabinginze ni mumba ayo magambo narimbyibagiye cyane rwose ni muyareke rinda na shimbiri ni mumba bare n'aba bigenze biteze kandi ibyanyuma ndabyibagiye baba buri uwo mama icyo kijambo mvuze muracyumvishe ndabyibagiye umwana kubera ko ni wowe sinshaka kukubura shaye